Turabashimira abakurikira Patches TV turi mu kiganiro nyigisho za Kiliziya. Uyu munsi dufite umutumirwa bwana Sengayire Jean Baptiste. Mwaramutse neza. Turagushimiye kuba witabiriye iki kiganiro, cyane ko tugiye kuganira kuri teme cyangwa se ku kibazo kikureba cyane. Turavuza kuvuga ku musaraba w'ikuzo, cyangwa se tuvuga umusaraba gusa, kuko abakristo ntabwo bamenyereye kumva iryo jambo. Bararimenyereye nyine muri Kiliziya Gatolika, birumvikana, bararyigishwa, umusaraba niwo wadukijije, barabyemera, ariko igisobanuro cy'umusaraba w'ikuzo, amavu n'amavuko y'umusaraba w'ikuzo, icyo umukristo yakumva mu buzima bwa buri munsi, cyane ko no mu Ivanjili Yezu bigarukaho, yavuga ati unkunda wese nafata umusaraba we ankurikire. Nta magambo akomeye cyane, turaza gusesengura twumve uko umurayiki ayumva. Bwana Sengayire rero Jean Baptiste akaba ari n'umuvugabutumwa w'umusaraba w'ikuzo, akaba yarashinze umuryango w'umusaraba w'ikuzo. Araza kubitubwira dutangira amagambo makeya. Nagira ngo banze utwibwire birenzaho, ariko tubwire cyane iyo karisme y'umusaraba w'ikuzo uko yatangiye, aho igeze uyu munsi, mu magambo makeya. Nkuko wabivuze, ni Jean Baptiste Sengayire, nkaba tumuvugabutumwa umusaraba w'ikuzo mu Rwanda no hirya no hino, ndetse kuri ubwo butumwa bw'umusaraba w'ikuzo akaba ariho havutse nyine wa muryango mukunze kumva, urugaga rw'umusaraba w'ikuzo rwa Mutagatifu Francisco wasize, ndetse n'ibindi bikorwa birengera icyubahiro cya muntu, n'ibishobora gutuma abantu bashobora kwibeshaho. Ibyo byose bikaza ari nk'imbuto z'uwo musaraba w'ikuzo. Umusaraba w'ikuzo rero mu by'ukuri intangiriro yawo ni Yezu Kristo, niwe uduhishurira umusaraba w'ikuzo bitewe n'inzira yanyuze ajya gutangira kuza kwigira umuntu, biza kugeza aho agera kuri Karuvariyo. Rero kugira ngo ntangire iyo nzira y'umusaraba, navuga ko ni umuhamagaro nagize. Nyagasani Yezu arabimpamagarira, ndabitora, ndabikurikira. Ahagana muri za 90 niho natangiye nyine kugaragara nigisha umusaraba w'ikuzo, ari waje gutuma nyine ngira n'abantu bankurikira, bakurikira iyo nzira. Uyu munsi bakaba bibumbiye muri urwo rugaga. Urakoze. Urakoze bwana Sengayire Jean Baptiste. Tukuzi rero nk'umuntu wanashinze umuryango w'abihayimana, harimo abafreri n'ababikira, ukaba ufite korera Igikondo, hitwa mu by'Imana. Mu by'Imana, ni muri paruwasi ya Gikondo. Nagira ngo rero dutangirire ku magambo ya Papa Francisco wavuze ku musaraba w'ikuzo, uvuga amagambo meza, ndetse turumva n'amagambo ya Padiri Pio bavuze ku magambo meza. Papa Francis yarabisobanura, aravuga ati, yabivuze mu Gifaransa, turaza kubyumva wenda ku bundi buryo. Yaravuze ngo vous devez regarder à l'intérieur de la croix, car c'est là que se révèle sa gloire, là que l'homme dans les plaies du Christ trouve la guérison. Ibyo yivuze mu bwo yigishaga umunsi umwe muri Angelus Dominical, avuga umusaraba w'ikuzo. Wabisobanura, isubiramo mu Kinyarwanda? Mu Kinyarwanda. Kugira icyo kintu Papa avuze, umusaraba w'ikuzo, kuwinjiramo, ni nabyo numvaga nshaka kugira ngo nshimangire, kuko mu ntangiriro twumvise umusaraba nabi. Icyo kintu Papa ahishuye ni nacyo ntekereza ko tugomba kumva, kuko duhere ku ntambara yo kwigira umuntu kwa jambo. Ubwo
ubwo urumva ntabwo ureba abona umusaraba uhagaze nk'igiti, ureba akabona mu kiliziya umusaraba, ndetse akabona dukora n'ikimenyetso cy'umusaraba, ariko ibirimo imbere ni ukuvuga ngo ni urukundo ruhanitse rutuma Imana ifata icyemezo cyo kwigira umuntu, kandi kwigira umuntu igambiriye kugira ngo yigaragaze muri Yezu Kristo nk'Imana y'urukundo ruhanitse, Imana y'impuhwe, Imana y'imbabazi, ije gutabara, Imana ije gukiza abantu, Imana ije kubereka ko ari Imana igendana nabo, iri hafi yabo. Ubwo rero urwo rukundo uraza kurwumva ku gipimo cy'uko Yezu hejuru batubwira ko habaye intambara y'umumarayika kubera icyo cyemezo Imana ifashe cyo kwigira umuntu, ariko Yezu amaze no kuvuka, yamaze kuvuka no kuvuga ngo byabaye ngombwa ko hapfa abana 2,000 bashakamo uwo Yezu. Urumva Yezu yari akiri uruhinja rudafatika, kugira ngo uwo mugambi icyo cyemezo Imana ifashe havuke nanone ikintu kikirwanya. Urumva haraza kuzamo urwo rukundo rutuma nta kwivuguruza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo mpereye ku byo umushumba wa Kiliziya Gatolika yaravuze, numva nanjye nashimangira ikijyanye n'icyo kintu gikubiye muri uwo musaraba, urukundo ruhanitse rw'Imana yemera kwigira umuntu ikaza muri kamere yacu, rw'Imana yemeye kugendana natwe, rw'Imana ihura n'inzitizi ariko ikanga igakomeza kutwereka urukundo. Mirakoze, ngiye gurangiza inyigisho ya Papa uko yavuze muri ubwo yigishaga muri Angelus nyine igihe kimwe ku itariki ya 14 z'ukwa 9 mu mwaka wa 2017. Papa yarakomeje asobanura umusaraba, yaravuze ngo de cette croix jaillit la miséricorde de Dieu ou du Père qui embrasse le monde entier. Par la croix du Christ, le malin est vaincu, la mort est défaite, la vie nous est donnée, l'espérance rendue. Ni ukuvuga ngo urebye uko umusaraba ugaragara mu buzima bwa Yezu, umuntu yavuga ko ari Yezu ubwe mu gucishwa bugufi, ari n'abamukurikiye mu gucishwa bugufi. Navuga ko ari nka humiliation bitewe no kutakirwa, ndetse na kiriya kintu cya fidelite, kiriya kintu cyo kuba Imana, Yezu yaragerageje gutsimbarara kuri icyo kintu cy'uko bakunda kubigarukaho bavuga ko yarumviye kugeza ubwo apfa kandi apfiriye ku musaraba. Kumvira ni ukuvuga ngo iki, ni ukuvuga ngo icyo kintu cy'ubuhamya bukomeye Yezu Kristo yatweretse muri iyo nzira, kandi Papa akakigarukaho avuga ko izo mbese sinzi, ni nko kuvuga ngo Imana ije kugaragaza inzira nyayo y'impuhwe, Imana ije kugaragaza inzira nyayo muri Yezu Kristo y'imbabazi, ku buryo uwo musaraba w'urukundo, umusaraba akenshi rimwe na rimwe hari igihe usanga nko mu nshingano tugira twebwe za buri munsi, usanga hari abantu umuntu ashaka kuguha icyerekezo, akaguha icyerekezo, agashaka ko kuba byonyine ufashe iyo fidelite yo kumva ko ugiye gukorera Imana uzayobora nka Yezu Kristo. Hari aho agaragara agiye mu nzu ya Matayo, ariko intumwa zikamubwira ziti uriya muntu ntumuzi. Yezu bakamufata nk'aho atazi ibyo agiyemo, atazi n'ibyo agiye gukora. Hari ahandi baza kumubwira bati dore buriya nyoko n'abavandimwe bawe baragushaka, kandi ari kwigisha. Nawe akababwira ati rero mama, bavandimwe banjye nabumva ijambo ry'Imana. Ni nko kuvuga ngo Yezu Kristo yaje muri iyo kamere muntu, ariko muri kamere muntu iteka abantu baba bafite ikintu cyo kumva bagomba gutanga icyerekezo. Ariko muri uwo musaraba inzira yanyuze, ndashaka gushimangira ko icyatumye aza, icyatumye afata icyemezo
ari ukugira ngo ageze abantu ku mukiro nyawo. Ubwo urumva ibyo bikubiye muri wa musaraba papa avuga, ku buryo noneho usanga izo nzitizi, cya kibi kigenda kiza ari nk'inzitizi gishaka kugira ngo umugambi ugomba kugerwaho ntugerweho. Kandi ntawatinya kuvuga ko umusaraba w'ikuzo, hari umusaraba hari n'ikuzo. Iryo kuzo rero rijyana no kuzuka, iryo kuzo rijyana no gutsinda icyo kibi mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Urakoze Jean Baptiste. Nagira ngo tukiraho kuri ayo magambo ya nyir'ubutungane Papa Francis avuga yuko muri ibyo bikomere bya Kristo ariho hari umukiro, hari la guérison. Ariko tugaruke ku butaka ubuzima busanzwe, ndakeka ko Kristo cyangwa se abantu b'iki gihe ntabwo cyifuza ko kumva ijambo umusaraba, ububabare, gukizwa n'ibyo bikomere, ahubwo isi isa n'ishaka kuvuga ko ifite ibindi bisubizo muri tekinoloji, muri siyanse umuntu ashobora kwirwanaho, ndetse bakumva izo nyigisho zikakaye nk'izi nyigisho nyir'ubutungane Papa avuga, ndetse abantu bakumva bakwigishwa umukiro, kumererwa neza, ibisubizo byihuse bitanyuze mu bubabare, ndetse ko Imana ikwiye kudukiza ububabare. Nagira ngo usobanure noneho aho isi igeze uyu munsi, ku bantu bamwe wenda ntabwo ari bose bumva ntawavuga ububabare, ahubwo umuntu yavuga ibisubizo bizanywe, nta nubwo twamenya aho byaturuka, kuko Kristo wavuga yuko ari mu musaraba harimo ibisubizo. Mutagatifu Francisco wasize avuga ngo urukundo rudakunzwe. Buriya navuga ko icyo kintu cyo gushaka guhunga umusaraba muri kamere yacu ubona ko kitubangukira, bitewe n'uko no kwinjira mu mateka uzayibona, kugira ngo ninjire mu mateka yanjye bwite aba ari ikibazo. Aba ari ikibazo, sinshaka kugira ngo nkore urugendo muri jyewe, ahubwo mba numva nshaka gukora urugendo mu wundi, kwihutira gushaka kumenya iby'abandi ariko ibyawe ntugerageze kubishyira ahagaragara. Aha rero ndashaka kuvuga ko ibisubizo byihuse akenshi ntabwo natinya kuvuga yenda nka hano iwacu mu gihugu, experience yanjye uko uwo musaraba umuntu awubaho. Navuga ko icya mbere, kugira urukundo ukumva ukunze umurimo ukora, akenshi urabangamirwa igihe cyose ushaka kugira ngo ube inyangamugayo mu kintu, uzabibona. Ntangira iyi nzira y'umusaraba w'ikuzo, navuga ko cyakora icyamfashije nuko nari nzi neza ko mu nzira y'umusaraba w'ikuzo, kandi nahoraga nimenyereza, ni ukuvuga ngo kuza kumva ko hari umuntu ukeneye ihumure. Ni ukuvuga ngo uyu munsi muri iyi si ya none wegera umuntu ukeneye ihumure, dore ihungabana rimaze kuba rinini cyane, ahubwo umuntu akihutira kukubwira ati ni iyihe nyungu ufitemo, ni gute ufasha umuntu kandi mutaziranye. Noneho bikaba ikibazo cy'uko bakubaza ati ese uyu muntu uzaho aturuka, uza ari uwa hehe? Ibyo rero ni ukuvuga ngo ni ukugenda tudohoka kuri rwa rukundo nyarukundo, rwa rukundo rushobora gutuma ugerageza gukora ibyo wowe wumva wemera, kandi rwa rukundo rukujyana kumenya uko abandi nabo babayeho. Ngira ngo ni nacyo Yezu yazize, kuko abo mu gihe cye bashaka kumuha icyerekezo, abo mu gihe cye bashakaga kugira ngo akore ibijyanye n'amarangamutima yabo, ariko akabereka ko ari inyangamugayo, ari fidele ku butumwa bwamuzanye mu isi. Ubwo rero muri make ndashaka gushimangira ko urukundo nyarukundo uyu munsi ntabwo urwo rukundo ruragenda rucika. Ntabwo rero wakumva umusaraba mu gihe nta rukundo rukikurimo,
rwa rukundo rugeze igihe ushobora no gutanga ubuzima bwawe kugira ngo abandi babeho. Iyo ukunze igihugu bavuga ko baguhaye sinzi, iyo ukunze abantu, kandi gukunda igihugu no gukunda abantu no kubitangira, uratangira bakavuga bati uriya musaraba w'ikuzo hari inyungu zindi ziri inyuma, kuko ntabwo bishoboka ko umuntu ashobora kunyura hariya. Ariko kuva kera na kare na Yezu Kristo yatweretse ko iyo nzira, mu gihe abandi bashaka guhonyora ubuzima bw'abantu, mu gihe abantu bashaka kubaka rwose ikintu cy'igikuta ku buryo hari abantu bagomba kubura ubuzima bakabihirwa n'ubuzima, Yezu Kristo araza agacamo kubera urukundo, kandi akabereka ibyo ubundi bari bakwiriye gushyiramo umutima, bari bakwiriye. Nkabona rero ikibazo gihari cy'ukuntu abantu bashaka ibisubizo byihuse, nuko nta muntu ugikeneye kugira urukundo rw'umwimerere. Barashaka ibintu byo guhushura, barashaka ibintu byo kunguka, ku buryo usanga ya fidelite nyine koko iri mu kibazo uyu munsi. Murakoze Jean Baptiste, nagira ngo tugaruke gato kugira ngo wenda n'abakristo baze gusobanukirwa igiti cy'umusaraba Yezu yabambweho cyaje kuboneka. Nkeka ko ari nabwo iyo devotion ku musaraba w'ikuzo watangiye. Nagira ngo twibutse amateka y'uwo musaraba w'ikuzo, uko wabonetse, icyo wamariye abakristo, uko iyo devotion yatangiye kwamamara ku isi. Mu mateka batubwira mutagatifu Helena, yari nyina wa Constante, niwe wakoze pelerinage, yari nyina wa Constante, akora urugendo ajya aho ngaho i Yerusalemu kuri Karuvariyo, ariko yari afite ikibazo uko babitubwira cy'uburwayi. Noneho biza kugeza igihe mu misaraba itatu batubwira mu mateka, ibiri y'ibisambo n'umwe Yezu Kristo, ni ukuvuga ngo uwo yaje gukoraho ukamukiza niwo rero uza kuba kumenya ko ari umusaraba w'uko wa Nyagasani Yezu. Noneho Constante nawe intambara yarwanaga nyinshi no mu makuzo yari afite, ni ukuvuga ngo yaje kugira intwaro uwo musaraba, ariko bakatubwira ko kuza kuwikorera wamuremereye, kuza kugeza igihe Imana imucisha bugufi ava muri ibyo bintu by'amakuzo, noneho aciye bugufi bituma noneho avumbura ikuzo ry'uwo musaraba. Bakatubwira rero ko uwo musaraba ari gutangira kugira amateka mu buzima bwa gikristo, ari nawe uza gutanga ahari igihe cyo kugira ngo kiliziya yoroherwe ku matotezwa yari amaze igihe kirambye mu binyejana byakurikiye urupfu rwa Yezu Kristo. Nkavuga rero ko uwo musaraba w'ikuzo nuko bawuvuga, ndetse imisaraba yabaye myinshi. Hari aho wumva umusaraba utukura, hari aho wumva umusaraba w'icyatsi, umweru, ariko umusaraba w'ikuzo ukaza ari ikimenyetso cyihariye cya Yezu Kristo umwami wacu. Ubwo rero hari nuko mutagatifu Francisco wasize nawe uwo musaraba uza kumwiyereka muri kiliziya ya Saint Damien, ukamubwira uti genda usane kiliziya yanjye iriho yangirika, aricyo cyatumye n'abafransisikani bavuka. Uwo musaraba w'ikuzo rero yewe navuga ko kuza kuwumenya bwa mbere nawumenye bitewe nuko nanyuze mu bafransisikani. Hari uko twawumvaga mu kiliziya, ariko noneho no kuza kumva mutagatifu Francisco wasize uwo musaraba umuvugisha, ni ukuvuga ngo umusaraba mu mateka ya kiliziya ntabwo wari umusaraba n'uwa Yezu Kristo, ikimenyetso cye, kandi Yezu Kristo yabambwe ku giti. Ni ukuvuga rero ko uwo musaraba uza kuba ikimenyetso cya Yezu Kristo, kandi noneho Yezu Kristo agashaka kwihishurira abantu anyuze kuri uwo musaraba yabambweho, ku buryo uwahishuriye Francisco ni uza kumishurira noneho iby'iyo nzira ahagana muri za 90. Noneho anyereka ko ahubwo we uwo musaraba ari urumuri rw'ukuri mu gihe cy'icuraburindi turi kunyuramo, kandi noneho
ku buryo bugaragara, akagaragara nka jambo urumuri rw'ukuri umurikira isi yose, umurikira umuntu wese uza kuri iyi si. Ubwo rero urumva ayo mateka ndi kuvuga, ndavuga amateka uko nayumvise, ariko nkanavuga n'amateka uko nanjye nza guhura n'uwo musaraba w'ikuzo, umusaraba utari ikiragi, umusaraba uvuga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kugira ngo abakristo badukurikiye babyumve, umusaraba mu by'ukuri ni inzira. Ni inzira, hari icyerekezo tugana, ni kuri Yezu Kristo duhishurira kugira ngo tumubone nk'urumuri rw'ukuri. Yezu Kristo uduhishurira tumubone nk'urukundo rwitanga. Yezu Kristo uduhishurira ko ari inzira y'ihumure ku bageze igihe bahungabanye, bumva icyanga cy'ubuzima batakigifite, ku buryo abashungerezi babazunguza babaha ibisubizo byihuse. Kandi mu by'ukuri nk'uko Yezu Kristo abivuga, hari intera enye kugira ngo wumve umusaraba w'ikuzo. Intera ya mbere aravuga ngo ushaka kunkurikira, ushaka kunkurikira niyiharubwe. Iyo ni intera ya kabiri, yiharubwe yenda umusaraba. Iyo ni intera ya gatatu, ankurikire. Ni ukuvuga kugira ngo ukurikire Yezu Kristo, ubwo ni ukuvuga ngo aravuga ati ushaka kunkurikira. Ubwo ni urugendo rero dutangiye. Umusaraba rero ugomba kumva nk'urugendo abantu batangiye, kandi urugendo ugiye kunyura mu bashungerezi, ugiye kunyura mu bantu mu bisikana, ugomba kuba uzi ko icyerekezo cya mbere ari ku ikuzo ry'Imana. Ukabyemera, ukabyizera, ukabikunda, kandi noneho ukabyigisha n'abandi ko iyo nzira ari inzira y'isangirabuzima, ari inzira abantu bitorezamo kugira impuhwe n'imbabazi. Ari inzira ushobora kwinjira muri Bibiliya, ntuyinjiremo nk'umuntu usoma gusa utambuka, ahubwo kwinjira muri Bibiliya kugira ngo wongere wiyibutse ingendo zagiye zikorwa. Kuko mu Ivanjiri hari aho batubwira mu masomo y'ikuzwa ry'umusaraba ngo nta wigeze azamuka ajya mu ijuru uretse umwana w'umuntu wamanutse ava mu ijuru. Nk'uko Musa yamanitse inzoka mu butayu y'umuringa, ni nako n'umwana w'umuntu azagomba kumanikwa. Ni ukuvuga ngo Ivanjiri nayo ifite ukuntu itwereka ko umwana w'umuntu agomba kumanikwa ku musaraba kugira ngo bamwemera bose baronke umukiro, baronke ubuzima. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kuva mu kirugu kuzageza i Karuvariyo, urumva urugendo Yezu yaramaze gukora, n'abantu bagendaga basa naho bamukumira bashaka kugira ngo bamuhe ikindi cyerekezo, cyangwa se banumve gusa. Na Petero ubwo yaravuze ati ariko ntabwo bikwiriye kujya i Yerusalemu. Ubwo urumva ubwo bushyuhe, yaravuga ati Yezu agumye ahangaha twakomeza tukirira, agumye hano twakomeza, ndetse ejo n'ejo bundi dushobora guhirika ingoma y'Abaromani. Aho rero Yezu Kristo amaze kugaragara nk'umuntu uteje ikibazo gikomeye muri Isiraheli. Icya mbere ni uko abantu bose bari bategereje umucunguzi, bari bategereje umuntu ugomba kuza barwanirira akoresheje amaboko, akoresheje imbaraga. Bagiye kubona umuntu unyuranye n'uwo bo batekerezaga mu mitwe. Ubwo rero navuga ko n'uyu munsi icyo kibazo kiracyahari, kuko ni ukuvuga ngo mu mitekerereze yacu tuba dushaka kuzamuka, tuba dushaka gukomera, tuba dushaka ibisubizo byihuse. Ariko tugomba no kumenya ko inzira y'umusaraba, ikuzo ry'umusaraba, ari ridusaba guca bugufi, incarnation. Guca bugufi ukagendana n'abantu, guca bugufi ukakira imibabaro yose iri muri sosiyete ubamo, ariko ugambiriye iki? Kugira ngo ba bantu bavane mu kibi, ba bantu bavane mu rupfu, ba bantu ubajyane mu ikuzo, hahandi abantu bagira amahoro y'umutima, bagira ibyishimo, kandi ibyishimo badashobora kunyagwa n'iyi si, n'imihindagurikire y'iyi si. Ubwo rero nkaba navuga ko uwo musaraba w'igiti mu by'ukuri abantu babona, hari n'igihe bahita babona ingorane. Urugo rwakunaniye ni umusaraba, umuntu wibye agafatwa ni umusaraba, umuntu ukabona imyumvire yacu y'uwo musaraba ntabwo turashobora kwinjira muri wo, kuko ikimenyetso cy'umusaraba gifite ikindi gisobanura.
unagiye no muri kiliziya, mu muco wacu wa kiliziya, uko abakuru ba kiliziya babitwigisha, gukora ikimenyetso cy'umusaraba ni ubuyoboke bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nkavuga ni rero yewe nka Yohani Batista numva ntasobanura umusaraba wa Yezu Kristu nk'igiti gusa, nasobanura urwo rukundo rutuma Imana yigira umuntu, incarnation, Imana ikagendana n'abantu. Hari nk'akagero yenda natanga kari simple mu buzima bwacu. Nyiri umwana mutoya mu rugo iwacu nari mfite masenge, ari umunyeshuri, noneho umuturanyi araza asanga ari gusonga ubugari, noneho aramubwira ati wa mwana we singi burabizi, uzi gucana, uzi gusonga ubugari, egerayo nkwereke. Kandi ubwo kera kwari ugusekura, kubona iyo fu byari ikibazo. Umukecuru rero ntagiye muri bwa gusonga ngo amwereke neza uko ibintu bigenda, ahubwo ubwo bwabo bwaraburindura butura mu ziko, abantu babura ibyo barya. Kandi mu by'ukuri uwabusongaga we yagombaga kubusonga mu buryo bwe, akaza kugaburira abantu. Ariko haje icyaduka kimubwira giti uko ubikora ntabwo ari byo. Kandi noneho uko agiye kumwereka uko abikora, arabikora nabi kubera ko ntabwo bifite mu nshingano, ahubwo ni umuntu uje kugira ngo jya ku ruhande. Urwo rugero nari ndutanze kugira ngo byumvikane ko uwo musaraba tugomba kurushaho kumva, ugomba kumva mu rwego rw'icyo wiyemeje gukora n'ikiza kubangamira icyo kintu ugiye gukora. Kandi n'ingaruka ziratandukanye. Ingaruka ziratandukanye. Uwakurikiye Kristu agakurikira urwo rukundo rwe, akemera kumanuka mu byubahiro bye, akagendana n'abantu, akemera ubuzima bwe bwa buri munsi, akemera uwo ari we, ntekereza ko ashobora noneho kumva umusaraba w'ikuzo mu rwego nyarwo, akumva Yezu Kristu ko ari nawe musaraba w'ikuzo. Urakoze, usoje neza usobanura ku buryo byatuma umukristo yumva umusaraba ndetse yumva uko akwiye kwakira umusaraba we. Nagira ngo nibutse ko umusaraba w'ikuzo ari muri liturujia kiliziya wizihiza ku itariki 14 z'ukwa 9 buri mwaka. Biri mu mateka. Jean Baptiste yatubwiye Mutagatifu Helena ko yavumbuye iriya musaraba w'ikuzo hagana muri 326 nyuma ya Yezu Kristu. Nyuma yaho abakristo bakomeje kuyambaza kugeza muri 614, ariko hagati aho abaperse baza kusahura kugeza muri 630. Twavuga rero ko kiliziya icyo gihe, kuva icyo gihe nibwo yatangiye kwizihiza umusaraba w'ikuzo ku itariki ya 14 z'ukwa 9. Jean Baptiste rero akaba awizihiza by'umwihariko, akoresha ivuga bitumwa rikomeye cyane, yahuza abantu benshi. Araza kubitubwira mu magambo make. Anagira ngo tugaruke ku magambo warusorejeho kugira ngo umukristo yumve abihuze n'ubuzima bwe bwa buri munsi. Bikira Mariya ikibeho nawe yongeye kuvuga ijambo risa n'iryo Yezu yavuze. Aravuga ati umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro. Nagira ngo tugaruke kuri iryo jambo rikomeye cyane. Imibabaro iratandukanye. Hari n'imibabaro Imana ubwayo yemerera guha umuntu kubera wenda icyo azayikoresha. Dufate Mutagatifu Martin Robin. Murabizi ubuzima yabayemo, ko yabayeho imyaka yose ari mu buriri. Yarwaye akifite imyaka hafi 10 n'ingahe, arwara encephalite, giraho ingaruka mbi cyane ku buryo yabaye paralize, araryama imyaka yose yabayeho. Ndetse Imana iza kumukoresha, imukoramo n'ibitangaza ku buryo bivugwa ko yamaze imyaka 50 atunzwe Eucharistia yonyine. Twavuga ko Imana yamuhaye ububabare, ariko ifite uburyo izakirizamo n'abandi bantu benshi. Twavuga Padiri Pio nawe wabayeho, yagize ibikomere 5 bya Yezu Kristu. Twavuga ko hari ububabare we n'Imana yemera ko bugera ku muntu kugira ngo buzagere no ku bandi benshi. Ariko Bwana Jean Baptiste, nagira ngo turebe ubuzima bwa buri munsi. Hari
ibibazo byinshi. Hari uburwayi bukomeye, umuntu urwaye kanseri, umuntu urwaye indwara idakira, umuntu ufite ubumuga bukomeye, umuntu wafunzwe akajya muri gereza. Bigeze kubikomozaho ko hari ubwo ikintu cyose tugita ko ari umusaraba. Ariko ibyo bibazo byose nagira ngo ibyo bibazo byose bigeze ku muntu yabyakira ate? Umusaraba w'umuntu ku giti cye awutwara ate? Umusaraba umuntu yahuza n'urukundo rugera ku ndunduro ate? Urukundo rwa Yesu Kristo birumvikana. Nagira ngo utugereranyirize uko umukristo akwiye kwakira umusaraba we mu buzima bwe. Urakoze cyane. Urebye na mbere yuko ngera ku buryo umukristo yakwakira umusaraba, nashaka kugaruka ku kantu kuko muri Zaburi batubwira ko inzira z'Imana zitandukanye n'inzira za muntu. Iyo urebye inkuru Marayika Gaburiyeli aza kubwira Bikira Mariya, mu mitekerereze ya kimuntu nta wari uzi ko Bikira Mariya agiye gukora iriya nzira yo kubyara umwana w'Imana ngo bimuviremo guhigwa. Ntabwo Bikira Mariya uza guhunga yateganyaga ko nabyara umwana w'Imana azakirwa kuri urwo rwego. Hari n'abo batubwira ko agiye kwibaruza, mu by'ukuri mbere y'uko nyine umwana avuka, ni ukuvuga ngo ntabwo bigeze bamushaka kumwakira mu nzu acumbikamo kubera ubushobozi buke umuryango wari ufite mutagatifu. Byasabye rero ko yibaruka agakiza k'isi ari uko agiye mu kiraro cy'amatungo. Urumva, ubwo ndashaka kwerekana ko hari ukuntu Imana ifata initiative, igatora umuntu, kandi uko yatoye Mariya ni nako yatoye n'abandi. Ikintu rero nshaka kuvuga kugira ngo abakristu badukurikiye babyumve, ni ukuvuga ngo uko Pawulo mutagatifu aza gusobanura ukuntu yari asanzwe atoteza kiliziya akaza guhura na Yezu, ni ukuvuga ngo ubuzima guhura na Yezu uhita ugira ubuzima bushya. Ugira ubuzima bushya uko Yezu aza guhamagara Zakayo akamanuka mu giti akagiwe. Ni ukuvuga ngo Zakayo araza guhindura ubuzima, yibuke ko yibye abantu yabogoguje, hanyuma agire te avuga ati noneho ibi bintu nabambuye ngiye kubibasubiza. Ni ukuvuga rero ko ndashaka kubwira umukristo ko ikintu cya mbere ni uku buriya duhamagarirwa kuba muri Kristo. Kristo ni ntangiriro, Kristo ni nawe herezo ry'ubuzima bwacu. Uko byagenda kose, waba urwaye, waba ugiye mu kazi bakakujujuta bitewe n'umwanya ufite, waba warashatse umuntu ukunda bikaza guhinduka ugasanga n'undi wundi, ni ukuvuga ngo ugomba kubanza ukamenya uti Yezu Kristo niwe tugomba kurangamira. Nk'uko bariya abantu bavaga mu Misiri bajya muri Terre Promise, hari aho byageze baragaramba, babona imibabaro ibaye myinshi, ariko bibutse gusaba imbabazi. Aravuga ati twahemutse tujya kugaya Imana tugaya na Musa. Ibyo rero byabahaye itike kugira ngo Imana ivuge iti ubwo ari uko mumeze mukaba mwabonye ikibi mwari murimo, ni ukuvuga ngo Musa genda umanike inzoka isa n'izabaryaga, uzajya yireba azajya akira. Nge rero nkavuga nti rero nahamagara umukristo uri mu bibazo kurangamira Kristo, kurangamira umusaraba wa Kristo. Umusaraba wa Kristo arangamira ni ukuntu Imana ifata icyemezo cyo kwigira umuntu, Imana ikemera gukora urugendo n'abantu. Hari umukecuru nkunda gutanga utugero nk'utwo kugira ngo bifashe abantu yenda bashobora kugira imyumvire. Umukecuru yavuze ko hari umwana wo muri famiye ya kure yaje kwakira, aramutoragura, abandi bamwanze, ariko noneho uwo mwana aramuheka, akajya amuheka akamugaburira akagira gute, ariko noneho yaheka wa umwana akumva bidahagije, ahubwo umwana akamuruma mu bitugu, akamuruma. Agize guheka uburemere bw'uwo mwana mu mugongo, ariko umwana ageretseho n'iki, ageretseho no kumushinga amenyo mu mugongo.
ubwo ni ukuvuga ngo wa mukecuru kubera urukundo yakiranye wa mwana, ntabwo uretse kumukomakoma ati winduma, ntabwo amuceka hasi, arakomeza akamuheka akamuherekeza kugeza igihe umwana aba umwana. Yaje rero kuvuga ati iyo ntaza kwihanganira izo ngorane, uwo mwana yaje kuba umuntu ukomeye, umwana yaje gukora mu miryango, ndetse arahindukira afasha na wa mukecuru. Yagize amahirwe, umwana akomera, umukecuru akiriho aramufasha. Banza wumve gutoragura umwana bene wabo banze, ukamuheka, wamuheka akakuruma mu bitugu, umugongo wawe uravunika, ariko ageretseho n'ikindi kintu cyo kukuruma, ntumukubite hasi. Navuga rero ko mu bakristu biravunanye, ariko ni muri Kristo dushobora kubona izo mbaraga z'umutima, dushobora kubona izo mbaraga. Ni naryo kuzo ry'umusaraba mu by'ukuri, ni naryo kuzo. Ikuzo ni ukuvuga ngo ni urukundo rugeze igihe urenga ibisanzwe, kandi ugambiriye kugira ngo utsinde inabi, utsinde ikibi, kandi ugere no ku cyo warurangamiye. Niba ari ubuzima bwiza, ese ubu yenda dufate ubwo ndacyari kuri wa mukristo ugomba gukurikira kugira ngo yakire uwo mubabaro. Ni ukuvuga ngo uburwayi iyo buza ntabwo butumira, ndetse ibibazo ushobora guhura nabyo aho ariho hose, ntabwo hari ibyo wagizemo uruhare. Kuko iyo tuvuga umusaraba w'ikuzo, hari n'imisaraba ibiri y'abagizi ba nabi, kandi kugira ngo ugere kuri uwo musaraba w'ikuzo no kugira ngo ugere kuri wa musaraba w'abajura, ni ukuvuga ngo hari inzira wahisemo, hari inzira wahisemo. Inzira rero ni ukuvuga ngo niba uri mu nzira y'ikibi wari urimo gishobora kukugeza ku musaraba w'abajura, icyaba cyiza ni uko wahindukira ukamenya ko hari n'inzira y'umusaraba w'ikuzo, inzira y'urukundo, inzira yitanga, inzira yo kumera kwakira ubuzima bwawe uko buri, inzira yo kumenya kwakira, mbese ukamenya uti niba ndi umunyarwanda, ndi umunyarwanda, ukabyakira koko. Niba uri umukristu kandi ubona abantu bagenda baguruka bipakurura ukwemera, ukamenya ko nk'ubara abantu bava mu Kiliziya Gatolika barahari. Hari n'abantu rwose utatinya kuvuga ko n'abateye intambwe bajya mu bihaye Imana, cyangwa se ukababona koko nawe uyu munsi ushobora kujya buryo ukabona barivuguruje, kandi wamwegera akakubwira ati ni abantu batumye mbireka nabihiwe, bambihirije. Ariko ujya gutangira hari uwari ukurikiye, hari uwari ukurikiye. Abo bantu baje bakitambika hagati aho ngaho, bikaza gutuma utakira umuhamagaro wawe, udashobora kugera ku ikamba. Abo bantu mu by'ukuri ntabwo wari ukwiriye kubaha umwanya, nta nubwo wari ukwiriye kubatindaho, ahubwo ukwiriye gutinda kuwaguhamagaye. La fidelite. Jean Baptiste, nagira ngo nkunganire, ubusobanuye neza cyane, ariko nagira ngo mvuge mu magambo ya Padiri Pio ko yavuze nk'uko nawe uri mu busobanuro. Aravuga ati la croix glorieuse indique l'unique voie du salut. Nta yindi nzira, nta yindi nzira niyo. Wahuye n'ibikugusha, wahuye muri Kiliziya, wagize ibibazo, hari umupadiri wakonanije, uti mvuye muri Kiliziya, uti mvuye mu Kristo. Nuguhungira urwaye mu kigunda, ubuhungiye hesa aho ubuhungiye. La croix glorieuse rero nkuko bivuga hano indique l'unique voie du salut. Arakomeza rero Padiri Pio akavuga ngo elle est témoignage d'espérance. Cyane kuvuga ngo nibwo buhamya bw'ikizere, bwa mizero. Ni ukuvuga ngo ziriya veriti theologale, ukwemera, ukwizera n'urukundo, navuga ko ni ipfundu. Ni ukuvuga ngo iyo nzira unyuzemo, iyo nzira ni ukuvuga ngo igomba kugeza ku mizero. Ugomba kuyinyuramo wemera, wizera kandi ukunda. Ibyo bintu byose ntekereza ko ari ikintu cyakabaye gihumuriza abantu ubu tuvuga baba bafite ibyo bibazo mu nzego zose. Ushobora kuba uri umusaseredoti, ushobora kuba uri umuwihayimana, ushobora kuba uri umukristo uri mu miryango, ushobora kuba uri umukristo usanzwe. Ndetse noneho ubu muri iki gihe birakaze kubera ko ntabwo byoroshye bitewe n'ibihe turimo, kugira ngo umuntu ashobore kumva kuko uri wa muntu uguma mu nzira, uguma mu nzira. Nk'uyu munsi
ujya kumva abantu bigisha kuri za YouTube bakerekana ko Kiliziya Gatolika, bakerekana ko umuryango turimo ahari hari ibindi bintu dukinga. Ntabyo. Nuvuga ngo Kiliziya yubakiye ku musaraba w'ikuzo. Kiliziya ni Yezu Kristo. Ya Yezu Kristo. Padiri Pierre akomeza akavuga ngo nkaho yavuze mbese ati le véritable remède pour ne pas chuter, uraza kubisobanura wenda, c'est de prendre appui sur la croix de Jésus en mettant toute sa confiance en lui seul, car c'est pour notre salut qu'il a voulu y être suspendu. Utisunze umusaraba wa Kristo watakara rwose. Ni ukuvuga ngo icyo kintu cyo kugira ngo umuntu yunge umubabaro we n'uwa Kristo, yunge inzitizi n'iza Kristo, ni ukuvuga ngo aho ngaho utihambiriye kuri uwo musaraba byanze bikunze hari aho uratakara. Kera mu nyigisho bajyaga batwigisha twakuriyemo ariko nziza cyane zagiye zinadufasha, zavugaga ko inzira igiye kwa shitani ari nk'igihogere. Abantu benshi inzira ijya mu Mana irafunganye. Uko gufungana rero nuko Imana iraduhamagara. Ni ukuvuga nk'uyu munsi niba mvuga umusaraba w'ikuzo nk'umunyarwanda ni igitangaza. Ubwabyo ni igitangaza. Kuko ubundi nakabaye mvuga inka, nakabaye mvuga ibiyaga, nakabaye mvuga ibintu bifatika biri aho ngaho. Kuko ibintu bihuza abantu n'abantu hano mu Rwanda uzasanga inka iza ku isonga. Ariko umunsi niba mvuga umusaraba ni ukuvuga ngo hari uwawumishuriye. Uwo rero wawumishuriye ni nawe uri kunyereka inzira. Iyo nzira rero ngomba kuyinyuramo kandi nkayinyuramo muri ya mizero. Umwana w'umukobwa wakurikiye inzira y'umusaraba w'ikuzo witwa Tereza Bikarukuta. Ni ukuvuga ngo mu mipfire ye wa muntu washyiraga inkoni hejuru abantu bakunama, yarari kwirukanka nta n'umuntu ushaka kugira ngo aze kuvuga ko bafitanye isano. Mu gihe Tereza abantu bahamagaraga bavuga bati byibuze nimuduhe amahirwe yo gukora kuri ku kiri bake kuri serikeye ye. Urumva n'imipfire iratandukanye. Hari ukuvuga ngo bya bintu kubirambirizaho ukumva nibyo byagutwaye umutima bikagushora mu zindi nzira zikutera ndetse n'amakimbirane n'abandi, cyangwa ni ukuvuga ngo ibyo bintu hari umuntu bitekereza uyu munsi namugira inama, niba koko ari umukristo cyangwa se atarabaho ashaka kubaho, namugira inama yo kumenya ko njye ndabaha ubuhamya ko inzira ya Kristo, inzira Kristo aduhamagaramo ni inzira nziza, ni inzira ishobora kuguha amahoro, ni inzira ishobora kugeza ku ihirwe ukaba waravutse kandi ukazasoza ubuzima bwawe neza. Aho bavuga ngo bajya baririmba ngo ngusize nkuru cy'umusozi. Ntabwo rero wakwirirwa wibaza inkuru nziza usize umusozi, kubera ko nk'uwo mukobwa nari mvuze Tereza Bikarukuta nta nubwo avugwa na Kiliziya gusa, aravugwa n'Abahinde, aravugwa n'isi yose bitewe n'iyo nzira yanyuze, kandi muri iyo nzira akahurira n'ingabire nyinshi zituma muri wa musaraba abo umukobwa uhakwa ku mpuhwe, abo umukobwa uhakwa ku mbabazi, abo umukobwa uhakwa ku cyubahiro cya muntu. Dore ko nk'hano iwacu mu Rwanda uzasanga ikibazo dufite kidatandukanye n'ibyo abandi bafite, ariko uburyo abantu babyinjiramo ugasanga aribwo butandukanye. Hano iwacu njye mbona inzira ya Kristo nabamara ubwoba. N'uyu munsi tujye kwizihiza imyaka 30, kandi mu by'ukuri abantu barangwa ati se niki cyabigushoboje ko abantu bumva umusaraba bakawutinya. Ariko umusaraba utinyitse ntabwo ari wa Kristo, ntabwo ari wa Kristo. Kuko niyo washoboye kumenya Kristo, niyo washoboye guhura nawe, ni ukuvuga ngo rwose amahoro n'ibyishimo byanze bikunze urabibona. Niyo waba udafite ibintu ko abantu bakurikira Kristo ari uwo wavuze Padiri Pio, ari Francisco, birahagije kwinjira mu mateka y'ubuzima bw'abantu. Ni ukuvuga ngo Yezu Kristo nta na rimwe aguhamagara ngo
ashake ko unyura inzira navuga y'ububasha burangira mu gihe gito, kuko ububasha bwa Kristo ni ububasha buhoraho, le pouvoir éternel. Ni ukuvuga ngo kuza kwinjira muri rwa rukundo, kandi koko urukundo ni rwo rwonyine rufite kuganza inabi, kandi ni ukuvuga ngo umugisha ni wonyine ushobora kuganza umuvumo. Ni ukuvuga ko inzira y'umusaraba w'ikuzo ni n'inzira y'umugisha, ni n'inzira y'amahirwe, ni n'inzira rwose wakwifuriza uwawe ukamubwira uti rwose iyo nzira y'inyuri. Ni nayo mpamvu burya mu gihugu nabo bitinda bakavuga ati uriya muntu yabaye intwari kubera iki? Hari ibintu yihanganiye, hari ibintu yakiriye ku buryo bumworoheye, ntabwo yigeze aderapa ngo ace hano ace hariya ajarajare. Nge rero nkumva aka kanya Pacis yampaye namara ubwoba abantu bafata umusaraba w'abagizi ba nabi cyangwa umusaraba w'ikibi bakawitiranya n'umusaraba w'ikuzo. Umusaraba w'ikuzo urumvikana n'inzira unyura, ukayinyura wishimye, ukayinyura wiyakira, wakira abandi, kabone niyo watotezwa ntabwo byumva, kuko uba ufite icyitegererezo imbere yawe, uba ufite uwukurikiye Kristo kandi watsinze nawe, watsinze ikibi. Jean Baptiste rero amaze imyaka myinshi cyane mu ivugabutumwa ry'umusaraba w'ikuzo, afite byinshi yakoze, afite ibintu byinshi yavuga, tuzashaka undi mwanya wenda tubigarukeho. Ariko koko hari ijambo hano mfite ryanditswe mu kinyamakuru bavuga ngo la croix glorieuse, le plus beau cadeau de Dieu. Umusaraba w'ikuzo niyo cadeau ikomeye Imana yahaye abantu. Nagira ngo twe gusoza ikiganiro cyacu, turatekereza abantu barwaye, abantu bababaye, abantu banyuze mu bikomere bikomeye, kugira ngo bamenye yuko bagomba kwakira umusaraba, kandi tuzirikana yuko mu buzima twagiye tubibona ubuhamya bwinshi bw'abantu barwaye kanseri, barwaye indwara zikomeye cyane, ariko muri bo bakiriye uriya musaraba, batuje, bakiriye uriya rukundo rw'Imana, ahubwo bahindukira akaba aribo baduha ubuhamya, akaba aribo bigisha. Nagira ngo rero dusoze wenda Jean Baptiste, nagira ngo nkubaze mu magambo make cyane, ariko iyi devotion y'umusaraba w'ikuzo kuba yatangira igeze he mu Rwanda? Mujya mukora ingendo, mujya muhura muri abantu benshi, ariko wenda turi mu bihe bya Covid ntibizakunda, ariko nagira ngo tubwire mu magambo makeya abantu bayakiriye bate, abantu bakomeje kuyakira bate iyo devotion mu Rwanda nibura cyangwa se muri aka karere? Devotion y'umusaraba w'ikuzo muri iki gihugu cyacu imyaka ibaye 30, ntangira ahagana muri za 1991, numvise mfite umuhamagaro utuma mva mu byo nari ndimo nkafata iyo nzira. Hari aho byageze nanjye ndavuga nti kuko n'abantu bemezaga ko ngomba kuba ndi umusore ufite ikibazo, ariko natunguwe no kubona ko impungenge cyangwa se uko natekerezaga, nta Yezu nyiri kumpamagara yari afite plan, kuko naje kujya ntegura ingendo, barazizi, nagiye ntegura aho abantu bahurira bagasangira ubuzima, ndetse gerageza no kubona abantu bashaka kunyura iyo nzira ndabafasha, ndetse mbamurikira kiliziya, ku buryo ejo bundi muri 2016 Musenyeri Tadeo Ntihinyurwa uri mu kiruhuko ubu ngubu yashoboye kwerura, aravuga ati ubwo butumwa wazanye muri kiliziya ni ubutumwa bwiza, kiliziya yasanze ubwo butumwa Imana itarakuyobyaga, ahubwo yarakuyoboye aho iri, ndetse yongeraho ati ukomeze umurikire kiliziya utwigishe. Uyu munsi rero navuga ko urebye abantu bitabiriye iyo nzira y'umusaraba w'ikuzo ni benshi, kandi bari hirya no hino mu madiyoseze. N'ubu n'ejo bundi kuri 14 tuzagira icyo dukora kugira ngo ba bantu bashobore kongera kwiyibutsa. Ariko icyo nshaka kusa naho nshimangira ni ukuvuga ngo
ubu umurimo uhari ntabwo ari uwo kugira ngo tube abantu rwose b'ibitangaza, ahubwo ubutumwa dufite n'ubwo guhumuriza abantu. Muri iki gihe barahungabanye cyane, barahungabanye kubera ibi bihe turimo, barahungabanye kubera imibereho. Ndagira ngo mbabwire ngo Nyagasani Yezu arahari muri ibyo byose, arahari kandi ahari nk'utanga ihumure, ahari nk'umurikira abantu, ahari nk'ubegeranya kugira ngo bumve agaciro k'ubuzima. Akwiriye rero gukomeza kwizerwa. Jyewe ubivuga ndi umwana w'umuntu, ndi umuvandimwe wanyu, ariko ndagira ngo mbatumire ntimucike intege, mukomeze inzira, mukomeze inzira. Yezu ni muzima, kandi mukomeze mukunde kiliziya uko biri kose, uko biri kose mukunde kiliziya, uko biri kose mugerageze dukundane, twubake umuryango. Nta muntu uzicuza kuba yarakunze, ahubwo wakwicuza n'uwaba yaragezeho akabihirwa, ibintu bikamubana birebire, akagwa mu rujijo. Ndumva rero urukundo ruganze. Twari kumwe na Sengayire Jean Baptiste, akaba ari umukozi w'Imana yatangiye wivugabutumwa ry'umusaraba w'ikuzo, yashinze umuryango urimo abihaye Imana, abafurere n'ababikira. Tukaba rero twavugaga ku musaraba w'ikuzo, aho nyir'ubutumwa ni Papa Francis yatubwiye ko aravuga ati la croix glorieuse, le plus beau cadeau de Dieu. Umusaraba w'ikuzo ni yo cadeau ikomeye cyane Imana yahaye muntu. Turakomeza iki kiganiro cyacu tubashishikariza kwakira inyigisho za kiliziya, gusobanukirwa. Tubyumva kenshi batwigisha ku musaraba, ku gatanu mutagatifu, ku itariki 14 z'ukwa cyenda batubwira ku mutagatifu. Ariko iki kiganiro cyari cyo kugira ngo tubihuze n'ubuzima bwacu, imibabaro yacu. Bikira Mariya kiba yaravuze ati umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro, ariko se ni iyihe mibabaro nyine? Ese n'umusaraba w'ikuzo, ese ni umusaraba nk'uko Jean Baptiste yavugaga ati ni ya misaraba ibiri y'ibisambo. Nagira ngo rero twakire iyo ngabire y'Imana, Imana yaduhaye umusaraba w'ikuzo. Dukomeze dusenge, dusabire ababaye bose, tube hafi yabo, cyane cyane ko Yezu yavuze ati barushye mwese n'abaremerewe musange nzabaruhura. Dusoje iki kiganiro tubifuriza gukomeza gukurikira ibiganiro bya Pacis TV. Murakoze.